Ibiza, nimvuga ibiza urahita wumva umwuzure, nimvuga umwuzure urahita wibuka ibyabaye. Niba utakibyibuka cyangwa utarabibwiwe, menya yuko nta makuru uba ufite cyangwa nta makuru ugira. Ibiza ni kimwe mu bintu bihangayikishije isi, by'umwihariko umwuzure. Amazu yaragiye, imodoka ziragenda, imiturirwa ikomeye irahirima, leta irahaguruka, igihugu kirahaguruka cyifatiramo. Nyemerera gato nkubwire amoko agera kuri ane y'imyuzure atandukanye kandi akomeye n'ikiyatera. Iki kiganiro cyitwa Hozaho Update. Bahaye ikaze kuri Hozaho TV. Niba warakanze subscribe, ndagushimiye. Niba utarakanda subscribe, kanda subscribe tugendane ibintu byose byamaze kujya mu buryo. Iki kiganiro cyitwa Hozaho Update, aho twunguka byinshi bitandukanye, aho twiyungura byinshi binyuranye mu buzima busanzwe byadufasha. Nyemerera nawe rero utarayikanze ukande subscribe. Reka nkubwire amoko ane y'umwuzure akomeye cyane, by'umwihariko tutibagiye yuko muri iyi minsi hari kuba imyuzure kandi ikomeye cyane iri guhitana ubuzima bwa benshi, ikimura benshi mu mago yabo, igatwara imitungo, igasenya ibikorwa remezo bitandukanye. Ubwoko bwa mbere bw'umwuzure babwita flash floods. Ubu ni ubwoko bw'umwuzure bubaho mu gihe gitoya kimara nk'amasaha agera kuri 6, hagati y'amasaha 6 n'7 gusa. Aba ari umwuzure wihuta cyane, ukaba uterwa n'imvura, by'umwihariko igihe haguye imvura nyinshi ntihite gusa, igahita mu gihe gitoya ariko yangije ibintu byinshi. Ni imvura igwa itamenyesheje, ni imvura igwa itateguje, ahubwo wowe ujya kwikanga wumva imvura yatangiye kugwa, ikagwa byibuza hagati y'amasaha agera muri 5 n'4 ntihite, ikaba yatera uyu mwuzure witwa flash flood. Iri jambo flash risobanuye umurabyo, ni ukuvuga ngo ni umwuzure w'umurabyo ubaho mu gihe gitoya kandi gitunguranye, ugasenya byinshi. Uyu mwuzure utwara imodoka, usenya ibitare, usenya ibiti, amazu akomeye urayahirika, kandi wabaye mu gihe gitoya watewe n'imvura. Umwuzure wa kabiri ni umwuzure witwa river floods. Numvira ijambo river urahita wumvamo imigezi, ni ukuvuga ni umwuzure uterwa n'imigezi, ariko aha ngaha ni igihe imvura iba yaguye ari nyinshi, imigezi itwara amazi cyangwa igabwa itwara amazi ntibashe kwakira amazi yose y'imvura yaguye, ahubwo bikaba ngombwa yuko iyi migezi itakaza amazi, amazi akishakira indi nzira, bitewe n'uko amazi aba ari kubyigana mu mugezi atabasha gucamo yose ngo akomeze. Iyi river floods cyangwa se uyu mwuzure uterwa n'imigezi nawo muri iyi minsi uri kuba cyane. Ni umwuzure rero usenya ibintu byinshi bitandukanye, ibikorwa remezo ndetse n'abantu bakimuka, kuko akenshi na kenshi ni umwuzure usenya amazu, yewe uhitana n'abantu benshi. Aha ngaha rero ni cya gihe imigezi izaba yabuze uko yakira amazi, amazi akimena mu mihanda, mu baturage, mu mago, kubera yuko imiyoboro igabwe itwara aya mazi, amazi yayirushije imbaraga akaba menshi birenze ubushobozi bw'umugezi. Umwuzure wa gatatu turasanga uwitwa coastal floods. Uyu mwuzure witwa coastal floods ni umwuzure ubaho ariko ugaterwa n'umuyaga mwinshi, cya gihe imvura iba yaguye ku bantu badaturiye nk'inyanja, yamara kugwa ikaza irimo umuyaga mwinshi utandukanye kandi ukomeye, usenya amazu, usenya ibintu byinshi. Ahangaha nabwo imvura iba yaguye ikamariramo. Uyu mwuzure nawo utwara ibintu byinshi bitandukanye, usenya amazu, wimura abantu, ibintu byinshi biramenagurika. Bawita coastal floods. Umwuzure dusanga ku mwanya wa kane ari nawo wa nyuma bawita urban floods. Niwumva iri jambo urban urahita wumvamo umujyi, ni ukuvuga ni umwuzure akenshi na kenshi ukunda kuba mu mujyi. Uyu mwuzure ikintu kiwutera ni cya gihe imvura iba yaguye ari nyinshi, imvura y'amahindu ikagwa amasaha menshi. Bikarangira amatiyo atwara amazi mu mujyi, cyangwa se imiyoboro igabwa iyobora amazi, itabashije kuba yakwakira ayo mazi yose y'imvura. Imvura ikarusha imiyoboro igabwa iyobora amazi imbaraga. Iyo amazi amaze kuba menshi rero mu miyoboro yari igabwa itwara ayo mazi, icyo gihe amazi ahita atangira kwinyanyagiza mu muhanda, akaba menshi. Iyo amaze kuba menshi, asanga n'abaturage mu ngo zabo. Ahangaha uyu mwuzure nawo ntabwo uba woroshye, kuko nta modoka iba ikiri kugenda, nta gare, nta banyamaguru, ibintu biba byakomeye. Ahangaha mu mujyi bawita urban floods. Nk'uko nabikubwiye, ni umwuzure wo mu mujyi, urban floods. Iki kiganiro cyitwa Hozaho Update, njye wumvaga ndihozaho. Ntuzacikwe episode itaha. Ese wumva twakuganiriza kuki? Wumva twakubwira kuki? Twakungura ubwenge kuki? Kanda subscribe, tujye tubana buri munsi gatanu ku kandi. Hozaho Update, we love you so much.